nari nkubajije nti kuva mu buhanzi bwawe watangira guhanga n'ubwo ufite inkomoko mu Kiliziya ari kuvangavangamo n'umuco bikabyara yanjyana nziza inogeye amatwi ishimisha n'abayireba nari nkubajije nti none umaze kugira indirimbo zingahe ziririmbwa wabwira abantu indirimbo ziririmbwa na genekereza kubera uko hari indirimbo natangiye ziririmbwa muri Kiliziya ndetse zigera ku mubare munini zirenga 3 indirimbo zirahari ndetse nageze hirya no hino mu gihugu nsanga izo ndirimbo ziririmbwa bamwe bazirimbwa batazi ko ari n'izanjye ariko ubu ngubu navuga ngo indirimbo nibura bishobora gushakira kuri audio nibura zikaboneka hirya no hino zigera muri 20 nizo zihari noneho izindi zo navuga ngo indirimbo naririmbye zikaba zamenywa ahantu zikamenywa muri Kiliziya zikamenywa mu giturage ubundi iteranyirizo zarengana 60 ubwo ndavuga ko izo ngizo nkubwiye ngo nibura 20 indirimbo zishobora kuba ziri kuri audio bazita mbese inyoherereza indirimbo runaka nkayikoherereza birumvikana ariko izindi zo zirarenze ushobora gusanga abantu hari n'izo abantu baririmba indirimbo nayo niyacyeita numva rwose nako nkumva karanshimisha kugeza ubu ntabwo washobora gukora indirimbo n'imwe y'amashusho ngo abantu bayibone kugeza ubu ntabwo ndagira ubwo bushobozi ariko kubera ko ubu ngubu nsigaye nitabazwa umuntu yaba afite igikorwa runaka ati ngura indirimbo mfite amahirwe yo kuba hari indirimbo zanjye ziri gukorerwa amashusho zigera ku 2 ariko nta mahirwe nyine nagize yo gufatanya na na Padiri Reverie yego Padiri Reverie eh nimwe muri gukora indirimbo ya TFOP mukanye turazigeraho ugende utangaho ijwi n'ijwi ryayo baryumve nk'umuhanzi nk'umuririmbyi nk'umuririmbyi iyo ngiyo nayo iri gukorerwa amashusho turabizi ni indirimbo ebyiri ziri gukorerwa amashusho yego izindi nazo ziri mu mushinga indirimbo nshaka gukora yitwa Icyizere yego mbifashijwemo na Padiri Siriyake ndamushimira kuko ni umuterankunga wanjye cyane cyane mu bitekerezo ubwo iyo ndirimbo nayo numva turi muri gahunda yo kuzahita tuyikorera amashusho yego n'ubundi iyo uririmba twumva ko utari wenyine ahubwo uri kumwe n'itsinda banza usuhuze kandi ushimire itsinda rya rura rubyiruko mukorana ubavuge mu mazina rwose ubudi kanaka ndagushimira ntabwo nabashimira bose uko bari ariko ndashimira cyane muri rusange abagize itorero Nganji y'Ubumwe rikorera hehe rikorera muri paruwasi ya Muraba itorero Nganji y'Ubumwe ni nanjye warishinze yego wagize neza 1996 kuva kuko ndabashimiye rero bose mbikuye ku mutima ariko ngashimira n'itsinda ry'abantu dukunze gukorana cyane cyane bya hafi ku buryo mbitabaza ibintu bikagenda neza ndabashimiye rero nshobora kuvuga umwe umwe nk'umuyobozi w'itorero ukavuga ati kuki njyewe bamwe ntibiyumvemo ukasanga bikubuye nawe njyewe ndabashimiye muri rusange urumva kuko rwose mbikuye ku mutima abagize itorero Inganji y'Ubumwe muri paruwasi ya Murama mwese rwose ndabashimiye kandi mwarakoze kuyoboka iryo torero ntacyo ritwaye ubwo rero urumva twaguhereyeho tugeze kuba umufatanya tugeze ibyo byose tubinyuranyuyemo ngaho tubwire nk'indirimbo zawe wavuga zogeye cyangwa se zigezweho muri kino gihe turimo kandi ubivuge mu buryo bw'umuhanzi noneho uvuga nk'aka check-up gatoya ku buryo bahita bumva ryajwe bakavuga bati uzi koko ko ari we kubera ko nyine utari wakora amashusho ngo asohoke ajye hanze hano kuri mu gacaca TV show barahita bakubona bavuga bati ese wa muntu uturirimbira burya nuriya ni kuri yasa ye nibyo ariko cyane
muri imyaka itatu yishinga paruwasi ya Murama yego indirimbo zanjye zakunze kuzamuka indirimbo za paruwasi ya Murama yego zageze kure ku buryo abantu bampamagara bari mu yandi maparuwasi ndetse no mu burasirazuba kumva barimo kumpamagara bati iyi ndirimbo yaraturyoheye ubwo rero indirimbo ya Murama yitwa icyogere ko betaho ikijwe kimwe ku cyogere rwose Murama nkunda Murama ndata Murama bwuga mu bwibyiza Murama nyamibwa we kunteye ubwuzu cyogere yego nyamirwa we kuko wizi iyi mpinga ikaze Murama we uzaba icyogere Murama kubakikiriza nuko nuko hari nindi ariko ntabwo uhanga izerekeye Murama gusa ahubwo hari nindi nshobora kuba narumvise ya paruwasi ya Kanawa yo si wowe wayikoze ya paruwasi ya Kanawa yego nayo njye wayikoze yego bavuze bati turwaneho duhindirimbo rega buriya akuzuye umutima agasesekara ku muntu yego kugeza kuri aya magingo upfa kumbwira uti kora mu nganzo gukerekeranye n'iki ngiki biza bwangu hari amarushanwa mujya mwitabira mu rwego rw'akarere atari mu kiriziya gusa nagize amahirwe yo kwitabira amarushanwa inshuro itari imwe naserukiye akarere ka Nyabihu birumvikana ryari ijonjora turagenda ngenda na ya groupe nyine ituruka mu Nganji y'ubumwe noneho turakora tubabambire mu karere tumaze kubabambire mu karere duserukira akarere turagenda tugeze ku rwego rw'intara tubabambire tumaze kubabambire tujya ku rwego rw'igihugu nabwo tugeze iyo twitwara neza rwose ku buryo bushoboka ku buryo mbese nagiye mbaserukira cyane indirimbo zerekeranye no kurwanya ruswa n'akarengane yego zo ndazifite ndetse muri iyi minsi haje irushanwa ryo kurwanya ruswa n'akarengane hanyuma naryo ndaryitabira yego niyaminiya nk'umuhanzi mbese ndagerageza kwigirira icyizere nk'umuhanzi ku giti cyanje nkora irushanwa indirimbo ndayitunganya ndayohereza mu ruhando rw'abandi bahanzi ngira umugisha mu rwego rw'igihugu rwa kabiri kurwanya ruswa n'akarengane uri ingofero rwose nkuko bigenda gutyo twa tuzi ko wirwo wikaraga ku Murama gusa akaba ari aho ngaho none Imana yaguhaye umugisha irakwagura ari muri kiliziya birakunda ari no mu buzima busanzwe nubwo nabwo birakunda ibi ngibi rero ukabikora kandi ushinze n'urugo sibyo ufite umugore n'abana bangahe ufite umugore n'abana barindwi buryo ibyiza ni byiza mfite abahungu batandatu n'umukobwa umwe ndabishimira numva n'umuryango mbese mugari natwe ubwacu twakora itsinda tukaririmba urumva rero ufite inshingano nyinshi zo kwita ku bana ukita ku itorero ibyo byose kandi ukabishyiramo bikajyamo bikaza bikatugeraho biryoshye nka kuriya tubibona turagushimiye kandi tukwifurije umugisha no kwaguka muri ubu buzima bwawe bwa buri munsi none imbogamizi ugenda ugire uhura nazo muri ubu buzima bwose kugenda ubihuza kugira ngo ufashe u Rwanda n'abanyarwanda ufashe kiriziya iziza ku ikubitiro ni nk'iziye imbogamizi za mbere ziza ku ikubitiro ngiye ku bwanjye ndahari n'umuhanzi ariko mfite imbogamizi y'ubushobozi buke ubushobozi buke ntabwo kuri ubu ndabona abantu babaterankunga ku buryo twafatanya ibihangano bikaguka bikagera kure ndetse nyine nk'uko nabibabwiye bikaba byaza ku mashusho ku buryo uwo ari wese ubikeneye abibona ndi kugerageza kuri ubu ngubu kugira ngo ndebe ko na gera kuri YouTube yego ubu mfite channel wakwandika Phocas Nganji yego yahita abona ibihangano byanjye nubwo nyine
bibike uko nabwiye ko ibyo bitaragera ubwo nyine ikibura no shobuzi abatera nkunga kugira ngo indirimbo z'amashusho zo ndazifite ariko kuzikorera video icyo kintu nyine nizo mbogamizi izindi mbogamizi zo ntazo rwose nta kintu kije kintera stress buriya nubwo naba nta kintu cyantera nimba ku buryo ntashobora guhanga yego nange rero abadukurikira kuri mu gacaca TV show nababwira nti mugiye kuri Phocas Nganji mukore subscribe mujye mukurikirana injyana nziza iryoshe ya Phocas n'itsinda rye Nganji y'ubumwe kandi koko turagushimiye twifurije kwaguka mu bikorwa byawe imana izajye yumva isengesho ryawe kubera kuri umukirisito guha umugisha mu rugo rwawe guha umugisha imirimo y'amaboko yawe kugira ngo utazasaza ushonje kandi wari ushoboye rero indirimbo yafashe umwanya wa mbere cyangwa se uwa kabiri yakugize uwa kabiri kuri Rw'Igihugu ngaho yiririmbe rwose wiveyo ugarukiriza aho wagarukiriza kugira ngo dusezere gutyo abanyarwanda burya tugira imana kuko tugira abatugira inama tukajya inama imana ikahadusa iwacu u Rwanda we hari ikintu nshaka ko kiduhunga tukagikumira kandi tukakirwanya ruswa n'umwa ranikavuga uje ibyiza we mwumva impuru zawe urya ruswa n'umwa ranikavuga mu Rwanda ubwo tugira imana tukajya inama imana ikazi wacu dukumire turwanye ruswa burundu n'ukuri mwumve impuru zawe burya ruswa n'umwanda nikwiye mu Rwanda ruswa n'umwanda n'umwanda ruswa n'umwanda uwahiriye nta mutima uba mu nda uhora urehareha hinduka igisahirana indiri yo kurenganya ikabundi nta mikorere n'uyitanze umutima umuva mu nda nta gahunda hora bunda kuko mu Rwanda bubana ufite amategeko iyo bitugu kwahayo kabura ikwirwa ruswa n'imunga ikumarira umutungo n'ukuri burya ruswa n'umwanda yego urakoze turagushimiye nyagasana akomeza kwagura murakoze cyane